hambere hisi politiki n'imiyoborere j'aime souvent dire les vérités et pour moi toute vérité est bonne à dire. Intambara z'urudaca, le feu nucléaire est déchaîné contre les hommes. Une boule de feu de plusieurs amanyanga mu butegetsi. I have a dream. Ugwa mu mare no kurindimuka kw'ingoma. Meine Arbeit für Richtigkeit. Ob du glaubst, dass ich impinduka zagiturumbuka uko ibihe byagiye bigimba kujya imbere niyo makuru musangizwa ku rubuga hambere hisi. Yes we can, yes we can, yes we can. Nibigano mutegurirwa na Tuyishime Jean d'Office. Icyo gihe hose izina ryari bigogo. Izina rya bigogo ryari rifasha ahantu hagari umurenge wa Jenda, umurenge wa Kabatwa. Uretse kuba rumwe mu mirenge 12 igize akarere ka Nyabihu, bigogwe ni izina ryamenyekanye cyane cyane mu mateka y'u Rwanda ya nyuma y'ubukoroni. Uwarutuye mu bigogwe ho yese bamwitaga umugogwe mbere ya 59, nyuma ya 59 abantu bazana ivangura bashyira mu amoko, abahutu bitwa abahutu, abatutsi bitwa abagogwe. Abahatuye bahasaziye bavuga ko iryo zina rifite inkomoko nyinshi. Umusaza Rucyahana ngambwe imyaka 72 avuga ko inyito ya mbere ikomoka ku gasozi kitwa ka Nyirabigogo katumye n'akagari gaherereyemo kitwa iryo zina rya Nyirabigogo. Ngo havukiye umukobwa witwaga Nyirabigogo haza no kuhicirwa n'ingwe barakamwitirira hari ku ngombere hitwaga Gashubi. Hano hitwaga Gashubi yari ishyamba ry'imishubi bita imibambantoni. Ariko kugira ngo bakamwitirire nawe iryo zina nyina yamubyaye yagiye muri iri shyamba amubyarira hagati y'imitego. Noneho kubera ko bari batangajwe nuko yavukiye hagati y'imitego ntanagire n'icyaba bamwitirira iyo mitego nawe Nyirabigogo. Uwo mukobwa yariwe n'inyamaswa yagiye kwahira ari aha hasi igihe cyo kumushyingura kubera ko hari urwara rw'amabuye uko twumva bahitamo kuza kumushyingura hano kuko hari umucanga. Urabona baracukuraga bikemera noho bamushyingura muri aka gasozi hanyuma rero barakamwitirira. Umuntu yaturukaga muri aka gace bakavuga ngo avuye ku ka Nyirabigogo, wa muntu wavukiye hagati y'urugogwe kanagwa kuri uwo musozi hitwa ku ka Nyirabigogo. Mu guhindura amazina rero umundi twagombye kuba twitwa abagogo cyangwa hano akitwa mu bigogo. Ariko ko bavuga ngo abantu bavuye mu bigogwe bahita bahitira n'abantu benshi waba warutuye ino mukira za Musanze bakakwita mugogwe wajima sisi bati ni mu bigogo kwa benshi baturutse hano bajya za masisi. Ariko ntabwo ari inyito ya basogokuru. Basogokuru bo bahitaga mu bigogo ibere rya bigogo ka Nyirabigogo. Sa ku gasozi ka Nyirabigogo gusa bikekwa ko kakomotse izina rya bigogwe. Ngo muri ako gace kegereye ishyamba ry'ibirunga hakorerwa guhiga bw'inyamaswa z'inkazi hakaba harabaga imitego yihariye yitwaga ingogwe. Umusaza Jurana asaze imyaka 66 nategera igahe ya gado imyaka 52 bavuga ko inyito ya bigogwe yabikomokaho. Urugogwe bakoraga ikintu kimeze nk'ikiraro bagaciraho utuntu koroshye ariko yo ntibone cya kintu cy'icyobo. Iyo yakandagiramo muri twa tuntu tumeze nk'uturaro ikagwamo. Ariko naho kuhangana n'inyamaswa bahanganaga na zupi hari wakubitegingwa igapfu kayikubita umutima kuma rwose ntabwo bagiraga ubwoba. Umuntu yaturukaga muri aka gace bakavuga ngo avuye mu bigogwe bashingiye kuri bya bintu byitwa urugogwe rwa ndi bategaga. Iri shyamba ryari garukiye hariho bita kuri bazirete bakaza gutegamo inyamaswa bakazitegera ibiti byitwa urugogwe ni ingere bacaga nk'izi ngizi bajya baca z'indengo mose bagashyiramo umutego bagashyiramo n'ikintu inyamaswa iri burye iri bugekurure uno mutego ukayigwaho. Iyo mitego rero bayitaga ingogwe bahita mu bigogwe ni nk'aho bavuze ngo bahise mu mitego rivuka rityo nivyo zina byaje kuba rikururi risimbura igashubi. Umusaza Rucyahana ngango kandi avuga ko mbere y'uko ashyirwa ikigo cya gisirikare cya bigogwe hitwaga mu bigogo nk'uko abakomoka bakunze kuhita. Kiriya kigo cya gisirikare cyaje ku bwa Kayibanda. Noneho rero ahanini abari abayobozi bari baturutse mu majyepfo mu kibibo hatunganije neza ngo bahite bigogo bahita bigogwe ariko ntabwo ariko harasanzwe hitwaga bigogo ntabwo hitwaga bigogo. Izina rya bigogo ryari rifasha ahantu hagari umurenge wa Jenda, umurenge wa Kabatwa, umurenge wa Bigogo, umurenge wa Kanzenzi, umurenge wa Mudende n'umurenge wa Bwesha byose bigize ahantu hitwaga mu bigogo. Bagiye bafata utuzina nyuma ahantu bakahitirira ibikorwa bahisemo hano bahitiriye kandi gasozi kandi gafite amateka y'igihe kirekire ariko ka Mudende bayitiriye agasozi kitwa Mudende kaho ngaho. Mu rugabano rw'umurenge wa Bigogwe n'uwa Kanzenzi wo mu karere ka Rubavu niho haherereye urutare rurerure bita ibere rya Bigogwe. Umusaza Gakwisi na Rudaharana avuga ko iryo zina ryaturutse ku mugabo witwa Gabere wari umuhigi w'umukogoto. Kuvuga ngo ni urutare rwa Bere ryari ibare rya Bigogwe ibare kugira ngo ribe ibere rya Bigogwe rero ngo hari uwitwa Bere inzuki zagitse hariya hejuru hari bubanagaho
haza ubuki ubuki bukaje bumanuka harimo umututu ubuki bugatemba hahandi hagati abagureba bari hasi bakabona ko nyine ari ubuki noneho abantu babiri baje inama barimo uwobere ngo kujya guhakura ngo bageraho hejuru rero bigira inama yuko umwe aziri kundi akajya guhakura ariko amufasha yaragiye rero arahakura ubwa mbere aratamira ati niwongera gutamira ndarekura ubwa kabiri arongera aratamira ati nusubira ndarekuza mu kanya gato yongeye gutamira ararekura yibaranguraho aturiza hasi hariya baravuga ngo ni kurya bere hahandi yamanutse ariwe witwa bere noneho rero bahita ibere kwibere rya bigogo kubera ko bere yahaguye nubwo bigogo yamenyekanye cyane kubera iyo misozi no kuba haragerageje genocide yakorewe abatutsi ubwo hitwaga bamenyekanye nk'abagogo muri ako gace kuva mu 1990 kugeza mu 1994 muri icyo gihe nta terambere ryari rihari cyane cyane ibikorwa remezo abahatuye bavuga ko bigogo yo hambere hitandukanye n'iyubu ikaba bateye ishema muri iki gihe kandi ngo ntirangwa mu macakubiri nezezwa nuko buno ngenda nkaryama ngasinzira abaturanyi tukabana neza abana bariga ku mashuri yewe naho batageraga bari mu kuhagera dufite inka turaborozi twaje hano turabanyage ubuntu abantu nibamo bagomba kumenya ko batakiri babandi bumva kubaboherwa hamwe turakorera hamwe niterambere rihari rigeze kure muri aka gace nka 75% bafite amashanyarazi bose kandi aha ntiyahagiraga amazi amazi yabaga uyu munsi dufite amazi kuva hano kugera bugeje nta amazi yabaga amazi yabaga dufite ikusanyirizo ry'ubuki dufite ikusanyirizo ry'amata dufite ikusanyirizo ry'ibirayi muri iki gihe umurenge wa Bigogo utuye n'abaturage 29,507 ubarugwamo ibigo nderabuzima bitatu ibigo by'amashuri 13 birimo bitanu byisumbuye amashanyarazi yegerwa abaturage ku gipimo cya 48%, ukaba kandi wihariye kuba ukorerwamo ubworozi kurusha indi yose yo mu karere ka Nyabihu kuko ufite inzuri zingana hegitari 680 ukiharira kugira inganda nto ebyiri zitunganya umukamo n'ikusanyirizo rimwe ry'ubuki bukomoka ku buvumvu bukorerwa muri pariki ya Gishwati hambere hisi politiki n'imiyoborere j'aime souvent dire la vérité et pour moi toute vérité est bonne à dire intambara z'urudaca le feu nucléaire est déchaîné contre les hommes amanyanga mu butegetsi ugwamamare no kurinda imuka kw'ingoma impinduka zagiturumbuka uko ibihe byagiye bigimba kujya imbere niyo makuru musangizwa ku rubuga hambere hisi n'ibiganiro mutegurirwa na Tuyishime Jean d'Office